Nubwo ntabwo wemera ko nigendera se. Bashaka kujya he hati? Ndashaka kwinjira hariya. Ntugitege kwandisha. Hano ni mu kabari uzabinjira gute se ma? Va mu nzira nigendere Cyangwa ukajya mu bitabo. Hano ndi muza mu nzu z'abantu, mwinjira mu nzu z'abantu nk'aho mwinjira. Ubwo se urabona nje hano ntafite aho ngiye? Reka mbwire ntuze we. Ahubwo reka ndekura, mbwire ndekura, ngenda ndekura, aho ngiye, kubwira kuko ngiye mfite aho satani ngiye ahubwo. Ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha power. Ah, iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Bashaka kujya he hati? Ndashaka kwinjira hariya. Mbwire satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire ngenda kubwira ngo satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha power, ibiha Mu byatsi. Agiye kunyura pe, ngiye ku muhanda ujya gushaka abantu bari bwaze kuba kubona mike n'ibindi. Mbwire satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire ngenda kubwiye ngo satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha power. Byambaye ubu ndumva mu mutwe byabaye kure. Byakugendeye se bi? Ibintu bimbaye urumva. Mbwira uri gutinda kandi muri aka gace njye umuntu utanga ubutabazi bwa Mbwire satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire ngenda kubwiye ngo satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha power. Inshuti yanjye rwose ubutumwa mbabara. Ikibazo kano kanya nje gute nari mu rugo. Ndangije njya kubona mbona umuntu araje n'umuhoro pe, n'umuhoro. Kuko ukuntu ibisambo. Uri bizira. Umva genda unyura Arakwica afite umuhoro. Tugende tugende abana baragutinya. Ntiyariga yanjye uyu nguyu ukwiye kumukorera agasuku. Ni agasuku nari. Ahubwo nimba ari n'ibisiga genda ubizanira byo. Yana ni utwenda twe twari turimo nkaye. W'Imana w'Imana we tuba turi n'igihugu kazi kana kira kariya gace. Eh? Kariya gace k'agafeke kazi kana. Kari agace nako kaje. Ibintu nk'ibyo mani. Iyo ngofero ijyana mbabarira dore. Oya, mbabarira. I want his problem always. Umva telefone ntabwo n'amafaranga ifite n'amafaranga mani yashyiremo mani ahubwo tunigendere mani aho kugira ngo katurare bwiza se twasiga tukarangije. I don't want peace. I want his problem always. Jesus.